Ikaze ku rubuga rwacu kandi rwanyu Martin Art. Aya ni amakuru ashingiye ku bushakashatsi bwagiye bukorwa hagati mu baturage ndetse muri sosiyete tugiye tubayemo zitandukanye. Ubushakashatsi bwacu twabwerekeje ku isoko ry'umurimo. Ku isoko ry'umurimo hakomeje kuvugwa umwuga w'indaya cyangwa se abakora umurimo w'uburaya. Indaya ngo zikomeje gutakaza agaciro ku buryo buri hejuru, ndetse bakomeje kubura abakiriya ku buryo ki abo nagiye nganira nabo bavuze ko bashobora no kuzabivamo, kuko ngo n'ubonye umukiriya rwose adahabwa amafaranga afatika, ashobora kuba nta n'icyo yamumarira. Ariko tukiri aho, icyitwa ku isoko ry'umurimo hari icyitwa ubupfubuzi. Umurimo w'ubupfubuzi cyangwa se abapfubuzi, abakora umwuga wo gupfubura, abapfubuzi bakomeje kwegera imbere cyane, bakomeje gutumbagira ku rwego ruri hejuru, kugeza n'aho abahungu rwose nabaje kuganira nabo bambwira ko rwose nta n'akandi kazi bakora uretse ako ngako, kandi ni umurimo ukomeje kugira isoko ndetse uri gutumbagira ku buryo bukomeye cyane, ku buryo nabajije mu baturage ati ese biri guterwa n'iki iki kibazo? Bagize uti ni ikibazo cy'akanyabugabo, cyangwa se ati abagabo n'abasore ba none nta rutege rwose, ntabwo bakibasha gutera akabariro ku rwego bikomeye cyane. Ni ikibazo gikomeye aricyo gituma ngo umupfubuzi atera imbere kuko we abibasha. Kandi iki ni ikibazo gikomeje ngo gushakirwa umuti n'abaganga gakondo, aba kizungu, ariko biracyagoranye. Mu yandi makuru nawe ukomeje kunyaruka mu bibazo biba bigiye biri muri sosiyete aho mu muryango nyarwanda, hambere aha hashize aha twajyaga turwana intambara z'abagabo batwara abagore b'abandi, ariko none ubu ngubu turi kurwana intambara z'abagore batwara abagabo b'abandi. Ni ikibazo gikomeye, bivugwa ko rwose gishobora no gufata indi ntera, kuko ngo ni ikibazo cy'abagabo bari bazima bafite mu mutwe, bafite ubushake bwo gushinga umuryango, ngo ni bake ku isoko, ni bake muri sosiyete. Urumva ngo batinya inshingano. Nanjye ngiye kwishyiramo, ariko nanjye ubanza koko turwaye intinyi. Ni n'ikibazo rero ngo gikomeze kuba agatereranzamba, ndetse ni intambara y'ubutita. Ni intambara y'ubutita igiye iri muri sosiyete, naho amakuru y'ubushakashatsi arakomeje aho hagati mu baturage, n'ibindi n'ibigira utya tukabona andi makuru tuzayabagezaho. Murakarama.